Yeah, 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 Ya sobete numune zero ingoma nizivugire rimwe amukondera tikimbe ya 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 sobete numune zero imyiro nyine impanda ntibivahanye biburusobe ya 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 sobete numune zero umbe bihozo by'abakobwa umbe imihigo y'abahungu ya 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 Ay, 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 ay
harimo n'umuco wacu mwiriwe abakunzi b'Isibo TV n'abakunzi b'inkera y'iwacu turabaramukije cyane nge nkaba nitwa Karine Karambizi uwanziga ngewe nitwa Umuhoza Oliva Nkurayija tukaba rero turi hano turi kumwe n'inkindi na Mariza itorero inkindi na Mariza kugira ngo tubataramire uyu mugoroba bamaze kubimenyera ko buri wa gatatu saa mbiri kugera saa tatu tubataramira ubu rero uyu munsi twagarutse tuje kubataramira nkuko mubizi ni umuco tuganiraho tugatarama insanganyamatsiko y'uyu munsi ngira ngo twayibabwira iravuga ngo ni ryari bavuga ko umuntu yishe cyangwa yataye umuco iyo niyo nsanganyamatsiko tugiye kuganiraho kuri uyu munsi ndetse dukomeze tubataramire kuko ni ikibazo gikomeye kenshi usanga umuco kugeza ubumenyi wagira ngo nta muntu uzi neza ngo umuco ni iki cy'umuco aricyo kuko umuco ugenda uhinduka bitewe n'ibihe bitewe n'ibintu byinshi uko watangiye kera ku bakurambere bacu naho tugeze uyu munsi usanga umuco utakiri umwe warivanze n'inyamahanga uyu munsi iyo twebwe wenda tugendeye ku gihe cy'uyu munsi turimo usanga nk'abantu bakuru benshi hari ukuntu bibaza ngo iyo babonye nk'umwana aciyeho urubyiruko cyane cyane kuko nirwo buryo tuba twumva rwarataye umuco ukabona yambaye nk'ibintu bigufi uretse ko n'abakuru nabo babaho bawuta uvuga muri rusange abantu bakuru ugasanga niba nk'umwana umuciyeho yambaye nk'ibintu bigufi bati dore uriya muntu yataye umuco wacaho usakuza bati dore yataye umuco wacaho mbega ibintu byose hari ukuntu tuvuga nyine ngo umuntu yataye umuco ariko mu by'ukuri kumenya ngo umuco ni iki uwo yataye ni uwuhe yawutaye gute se yabikosora gute ibyo nibyo tugiye kugarukaho ngira ngo se ntibabanza bakadutaramira tukabivugaho birambuye Tanga barwa nkubito ndi nkuba y'ubarashimira nasindeka Mahere batere
kwerezwa imihini rwatangaba rwangubitonde inkuba y'umurashi mpinda nasi ukubwanjye ngwinge She's in bed.
nyaruguru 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 we nyaruguru we nyaruguru we. Murakoze cyane muririmbye indirimbo zifite ziryoshye ziryoshye cyane. Tugaruke rero ku konsanganyamatsiko y'umunsi. Yego. Yego, uyu munsi turavuga kuri ngo ni ryari bavuga ko umuco twawutaye. Yego. Bavuga ryari? Mu kanya kashize wari utangiye uvuga uti abenshi babibonera mu myambarire, ugasanga babonye nk'umwana afite umuco runaka cyangwa se yambaye mini ijipo ngufi cyangwa ikanzu ngufi, tukumva yuko ariho umuco, wenda ukavuga uturiya mwana yataye umuco, ariko kandi ntaho bihuriye. Yego. Umuco guta umuco ntago bihuye n'imyambaro, ntago bihura n'ibigaragara inyuma. Abahanga mu by'umuco bavuga yuko bitagaragarira mu biri inyuma, ahubwo umuco umuntu awurebera mu biri imbere. Nubwo ibiri imbere ari byo bishobora gusohoka n'inyuma, ariko ntiturebe gusa. Ese uriya niba yambaye ijipo ngufi yataye umuco koko? Ntabwo ariko guta umuco rero. Yego. Bakomeza badusobanurira yuko ariko nanone tutahari abajya babihuza. Bamwe bavuga yuko ngo kera abanyarwanda bambaraga ubusa, nta bakabihuza, bambaraga ibintu bigufi kuko badusobanurira yuko impamvu urumva bambaraga impu kandi urumva zabaga ari nkeya, bigaharirwa abakobwa kugira ngo bahishe ubwambure bwabo, ariko kandi abubu babyitwaza bavuga yuko n'abakera bambaraga ubusa. Ariko mu by'ukuri ntabwo bambaraga ubusa, kuko ari wo muco wacu. Ntabwo umuco wacu ari ukwambara ubusa, ubundi ni ukwambara tukwikwiza. Nuko byari ikibazo cy'ubushobozi. Aho byo nagerageje gusoma by'abahanga mu by'umuco nyine, kuko twebwe imyaka yacu murabibona ko bitajyanye, bavuga yuko bo uburyo babikoragamo ngo hari n'igihe imyambaro yabaga mike, abagabo bakabiharira abagore kubera ko urumva sibo bakeneye kwambara kuruta abagore. Noneho imyambaro ibonekeye, wasangaga uwo uwambaye wa mwenda atikwije, babaraga ko ariwe ahubwo ufite ubushobozi buke, mbese ni umukene kubera ko atabashije kubona umwambaro umukwiriye hose. Urumva rero abantu bambara mini ntibabyitwaze ngo bumve yuko ari umuco wa kera, ariko nanone ntibihuye ko turebera umuco ku myambarire. Ahubwo umuco turakomeza tubiganiraho, ureberwa mu mikorere, mu byo dukora, mu myitwarire yacu, mu rukundo dufite cyangwa tutarufite, bigaragara mu biturimo imbere kuruta ibigaragarira inyuma. Cyane ko wa mugani icyo kintu no kukivuga inshuro nyinshi, kuko usanga abatoya babivuga cyane, babyitwaza ko ubusanga niyo mpamvu nabo bambara ibintu. Ati se ko bambaraga ishabure, kandi kera urumva hari ubwo bushobozi, kera twari tutaramenya no hanze uko bimeze, uko abandi bambara. Batuzanira imyenda yo hanze turayikurikiza. Niba rero uyu munsi hari imyenda ishobora kudukwira twese, byaba byiza twese twambaye tukikwiza. Cyangwa se niba koko wumva rwose ibyo bintu bigufi byawe cyangwa bigufashe cyane ubishaka, ukajya umenya aho byambara, aho byambara hari. Nukuvuga ngo niba muri hagati yanyu nk'abantu batoya mukabyambara, cyangwa wa mugani wawe wahoze uvuga ngo n'abantu bakuru babaho, n'abantu bakuru bifuza kubyambara ariko bari hagati yabo, buriya ikintu kiba ikindi cyangwa gitandukana n'ibindi, iyo nyine kiri ahantu kitakagombye kuba kiri. Ariko niba bamenya kubyambara igihe kiri cyo, icyo kibazo ntabwo kizongera kwibazwaho ngo abantu bataye umuco cyangwa ntabwo bataye umuco. Niba bari hagati yabo bakabyambara, niba bagiye mu bukwe bisangamo harimo abantu bakuru n'abatoya, bakamenya kwikwiza, hari nk'ubukwe ujyamo ugatangara pe. Nka rodo yarutse kubona rwose, umva yari yazamuye cyane muri reception. Mu kwiyakira nimugoroba. Oya, uzi ko no gusaba no gukwa basigaye babyambara, abadakenyeye bakambara nyine iyo myenda yabo, nabo hari ubwo usanga bakambara. Ariko usanga atari cyane, ntabwo ari cyane. Kubera ko ho nyine birazwi ko ari umuhango mu Nyarwanda. Niba ari ugusaba no gukwa, ni igikorwa kiri bubemo iby'umuco nyarwanda, kenshi usanga bakenyera.
ntabwo ari bose abadakenyeye niho nyine usanga bashobora gucikwa bakambara twa tundi twavugaga wenda bayanaziye rimwe ateganya kuza gukomeza no mu bya nyuma ya saa sita akavuga ati reka ngende nambariye rimwe nihindure rero twongere tubisubiremo urubyiruko mutureba ntabwo kwambara ibintu bigufiya mwabigereranya n'iby'abakera n'iby'abakera bafite ubushobozi kandi noneho bose niko bose bambaraga bose kuba ariko bambaraga byahise biba nyine umuco w'icyo gihe ariko uyu munsi kubera ko dufite ubwo bushobozi bwo kuba twabona indi myenda y'ahandi twatiriye uretse ko no mu Rwanda batangiye gukora imyenda nabyo urumva ni byiza ko bagerageza kwikwiza cyangwa se kuko niba mwiyemeje kwambara ubwo busa nta kibazo ariko muhitemo aho mubwambare ntufate umwenda wakambara ku mazi ngo wambare mu bukwe ngo wambare mu bukwe bajye bahitamo tujya dukopera imico y'ahandi ariko kandi nanone reba wa wunda arabyambara hehe ni dukopere gusa ngo tubone Beyonce cyangwa undi mu star yambaye ukuntu byambara aho ubonye hose uzi nk'iyo uri mu modoka muri parking utegereje nk'umuntu ukabona nka cyane cyane kuri chique niho hajya hansetsa hariya kuri iriya nyubako bita chique niho natanga urugero niho njya noneho waparika ukareba iyo uhagaze nyine mu modoka utegereje ukabona abantu bacaho kuri urumirwa cyane ari ingeri zose izambaye zitambaye zibifashe abidafashe mbega ukavuga uti se aba bantu uwagira gutya akabahagarika cyangwa se tukazana kamera cyangwa tuzanabikore noneho tuganire nabo kuko twumve se wagiye kuva mu rugo wirebye cyangwa ntabwo wirebye se wari uzi aho ugiye abo muri buhure cyangwa ntabwo wari ubizi hari noneho n'abambara wenda twahita tubigarukaho n'inkweto ndende ugasanga inkweto ndende abandi bagenewe wenda kwambara kenshi bazifata kuko bafite n'imodoka wowe urazambaye uri butege moto cyangwa se uri bugende n'ibirenge ahantu hanini noneho ugasanga urarwana nazo noneho ikindi ariko ngengemo na kinagayitse ariko abantu benshi banakora ni ukumva wagiye mu birori warimbye wambaye urukweto rureshya gutya wamara kwicara byatangira kukuyobera ukazikuramo noneho ugasanga wa muntu wari warimbye urimo uramubona hariya barimo babyinira nta nkweto yambaye ibirenge noneho kwibaza uti se nanone iyo abiteganya kuko umwanya munini ni uwo yambaye ibirenge kurenza uwo yambaye za nkweto nziza yinjiranye aheruka zinjirana no gusohoka akenshi bazitwara mu ntoki noneho kwibaza uti se kudahita yambarira rimwe izo hasi ko n'ubundi arizo turi bumonemo igihe kinini urumva rero nibyo ngibyo tuvuga by'umuco ni ugutira umuco w'ahandi ariko ntitumenye aho tuvuye ariko ukamenya ngo hano ni ukuri mva nabaye hanze nta muzungu nigeze mpura nawe ufite inkweto mu ntoki ariko inaha i Kigali abenshi bazigendana mu ntoki kubera iki kuko yazambaye avuye mu rugo ayireba akabona ni byiza ariko yagera aho agiye agasanga ntibihuye ari umuhanda ari ahantu ari mu byatsi wabonye wambaye inkweto ndende ukuntu zigenda zifata mu byatsi nk'ibyo twavugaga byo gusaba no gukwa kenshi abari mu majaride kenshi inkweto rero zigenda zifatamo noneho ukisanga bazikuyemo kugira ngo ugende ntazo wambaye urumva rero ibyo byose nibagerageze bamenye ngo iki ndacyambara he ese ndaba ndi kumwe nande ese nditwara gutya se ukambara ukakomeza kumanura hasi kuko uzi kubona umanura umwenda kandi ari aho ugera ntacyo namanura urumva rero niba umanura ni icyerekana ko deja uba wamaze kwambara ibitari byo ibyo ubona bitakubereye ubwo rero aho niho twashaka kwanzura ko ntitugahuze umuco wa kera ku bw'ubushobozi buke abanyarwanda bari bafite ngo tumuhuze n'uyu munsi twambara ubusa ngo kubera ko kera babwambaraga nta hantu bihuriye niba bishakira ikindi gisobanuro babishakira iyindi nyito ngo se ntimwatwakira muturirimbira Ah, yo na mara.
yawe naho mboneza makuze rutabangiye umwire bakobwa muze duhoza umwana tubanze guhoza uwacu mutegara nyina wera yabazwe n'iki Ngurire mbe sanzu
Yeah.
neza namwe muri ingenzi. Abadukurikiye abakunzi b'Inkindi na Mariza ndetse n'Isibo TV, nizere ko mwaryohewe n'izi ndirimbo n'ibi bitaramo byacu. N'izi ngenzi. Ingenzi z'Inkindi na Mariza. Twari turi ku nsanganyamatsiko ngira ngo abaje ho nyuma tukagerageza kuyicamo, kuyisubiramo. Iravuga ngo ni gute umuco ni gute bawuta, ese ni iki kigaragaza kuko umuco bawutaye, ni iki kigaragaza ko umuco bawutaye. Rero twari twabivuzeho dusubiramo ko umuco utagaragara mu bigaragara inyuma, gutuma umuco bitagaragarira inyuma ahubwo ari ibiri imbere. Umuco rero twavuga ngo ese bawuta gute, ni ryari twabona yuko umuco watakaye mu bantu. Turagerageza kubivugaho gake kuko ndabona amasaha yatugendanye. Isaha ni ntoya. Umuco ugaragarira mu mutima, uva mu mutima wacu. Muti gute rero? Ni ukuvuga ngo ibidusohokamo cyangwa se imyitwarire yacu, gukora ibidahwitse, kutagira urukundo, gukora ibigayitse, ibyo umuco uba wawutaye. Ngira ngo no kuwadusobanurira umuco, inshinga umuco. Umuco urimo aho uturuka. Ni mu bice bitatu. Hari icyo bita umurage. Ni ukuvuga ngo ni ibintu, ni ibyo twasanze. Buri bantu bagira ibyo abakurambere babo, ibyo basanze, ibyo bakoraga, umuco bari bafite. Noneho tukagira ikindi cyiciro cy'ibitirano. Icyo rero cy'ibitirano ni ukuvuga ngo hari ikintu cyiza kikuzuza umuco wanyu. Ni nk'ibi twavugaga ngo kera ku myambaro. Imyambaro kera twabaga dufite impuba twambara, ariko dutira imyambaro. Donc iyi myambaro dufite niyo hanze, niyo iza yuzuza ibyacu. Ni ukuvuga ngo icyo rero ni icyiciro bita ko ari ibitirano. Hakaba rero hari n'ikindi bita ko ari nakivuga gutera ibihangano. Ni uguhanga ibindi bishya. Ubwo rero urumva ni ibice bitatu. Hari ibyahise, hari ibyo dutira, hari noneho n'ibyo duhanga bishya. Hari ubwo uhuje ibyo bibiri ushobora guhanga ibindi bintu. Twasangamo na ya Made in Rwanda. Ya Made in Rwanda, yego. Ibyo twikorera, ibikorerwa iwacu. Naho nze mvuga n'ibi ngibi urabona nk'ameza. Nabyo ni ibihangano. Ibirere ni iby'iwacu. Kandi bigaragaza umuco wacu. Yego. Urumva hari n'ukuntu dukora ibintu by'inigi, abambaye inigi ni ibyacu. Urumva ubundi kenshi hari ugusanga ari ibintu biba byaravuye no hanze nk'ibintu byose, ariko ugasanga mu Kinyarwanda cyangwa mu muco wacu tubihimbyemo ikindi, cyangwa Abanyafurika muri rusange. Ubwo rero wenda twasoza iki kiganiro tuvuga ko ni byiza gufata n'ibijya ahandi, ariko ukamenya ngo ndabikoresha hehe, ndabikoresha ryari, kugira ngo nyine utisanga wagiye muri cya kindi ngo uriya yataye umuco. Ubundi ngo umuco bituruka ku nshinga guca. Ni ukuvuga ni hahandi umuntu ashobora kuvuga ati ziriya ngeso yazikuye, yaziciye kuri se cyangwa kuri sekuru. Urumva rero uko tugaragara n'uko tujyana n'ibikorwa bituturukamo bigaragaza umuco wacu. Babona ko umuco dufite ari mwiza cyangwa ari mubi. Ubundi ni ibintu bibiri, ufite imico myiza cyangwa mibi. Byose rero haba hari, urumva harimo uburere, harimo umwana aba yarerezwe, ukuntu umwana bamutoje uwo muco. Nyine dukomeza kuvuga n'indangagaciro z'umuryango nyarwanda muri rusange, kumenya ngo iki kirazira. Kirazira, hari ibyo umuntu agomba kumenya. Wenda ubutaha dushobora kubivugaho byo birambuye cyane ku bijyanye na za kirazira. Byaba byiza kugira ngo byuzuze iki kiganiro, kuko tuvuze umuco ariko za kirazira ntabwo tubonye umwanya wo kuzinjiramo neza. Twazabyinjiramo neza ubutaha. Rero ntabwo twabasha gukomeza iki kiganiro, ni cyaba kirekire cyane, ariko ubwo kirazira tuzayivugaho birambuye nabyo icyumweru gitaha kuwa gatatu. Gusa nk'urubyiruko twarubwira ko kugira ngo umuco wawe ugaragare bisaba kwitwararika, bisaba gukunda igihugu, biri mu biranga umuco wacu, bisaba gukorera igihugu, kujya uhananira ko cyatera imbere, ntitwangize ibyagezweho. Nabyo nibigaragaza umuco wacu. Hanyuma rero iki ni igihe tutanga amatangazo y'itorero ryacu Inkindi na Mariza. Nk'ibi tugiye kubabwira ibikorwa byacu,
dufite itorero nyine mwaribonye bamwe gice kimwe mwakibonye mu baririmba dufite n'ababyina barenze aba babiri mwabonye tukaba rero dukora mu birori byose ubukwe anniversaire icyo mwaba mwiziza cyose turahari hari n'abantu bajya bakurikira iyo nko nyuma y'umwaka bagakenera abantu babataramira nabwo turatarama ni mu bikenera turahari tumaze n'amasosiyete amwe namwe abafite inama zitandukanye inama abyitwa amakopite cyo gufunga baraduhamagara tukabataramira biri mu birori bitandukanye hanyuma tukaba dufite ubu ngubu dufite muri izi vacances zije muri ibi biruhuko bije bikuru twigisha abana dutoza abana umuco dutoza abana kubyina imikino ibijyanye n'umuco nyarwanda byose kwa mbere kwa kabiri no kwa kane kuri sera ni centre bahita ngo ni centre missionnaire la vigerie iri hino ya Saint Paul niho banziriza urenze icyapa kiri peyaje tuzatangira mu kwa karindwi twifuje gutangira muri uku kwa gatandatu ariko twasanze abana benshi bazatangira mu kwa karindwi ubwo rero muzahatubona guhera mu kwa karindwi muhagera saa mbiri n'igice saa tatu tugatangira hanyuma tukaba dufite gakondo yacu tumenyereweho nka siporo yitwa gakondo body workout twigisha abantu kubyina tukabakoresha siporo tukabanezeza cyane cyane abantu bakuru tuyikora nyuma nimugoroba nyuma y'akazi tuyikora ku wa mbere ku wa kabiri ku wa gatatu ku wa kane no ku wa gatandatu ahantu hatandukanye rero ku wa mbere no ku wa kabiri tuyikorera kuri eglise y'abangirikani Kibagabaga hanyuma ku wa mbere no ku wa gatatu tukayikorera nyine kuri sale aho ngaho tuzatoreza abana hanyuma ku wa gatandatu tuyikorera kuri tennis club mu gitondo kuva saa tatu kugera saa yine n'igice hanyuma tukaba dufite iki kiganiro cyacu bajye bakireba ku Isibo TV buri wa gatatu wenda mukiguyeho mutabizi mugize ngo turi abataramye tuje rimwe oya dukora buri wa gatatu saa mbiri z'umugoroba kugera saa tatu z'ijoro turatarama tukabyina namwe mujye mutubwira ibitekerezo byanyu ibyo mutwifuzaho ibyo mubona tubura twakongeyemo turahari mujye mutwandikira mutubwire tuboneka ku mbuga nkoranyambaga zose Facebook na Instagram na YouTube hose mwanditse Inkindi na Mariza mwadusangaho mukaduha ibitekerezo byanyu ndetse hari n'abifuza kujya baza tugakorana ibiganiro bitandukanye bitewe n'ibyo bakoramo ni ikaze rwose hanyuma turatarama buri wa gatanu turatarama nk'ubu uyu wa gatanu tuzataramira ahitwa Madras ni ku Gisozi ni hoteli inshya hari abantu benshi batarayimenya irebera na yerika hariya ku Gisozi hanyuma buri wa gatandatu wa nyuma w'ukwezi na buri cyumweru cya nyuma cy'ukwezi dukorera kuri Muhazi Vintage niho tuzakorera kuri 29 kuri 30 dukorere kuri Deleva Hotel yego Rwamagana sibyo se nibyo iminota ya nyuma twayiririmbamo murumve twana twanjye turabashimira ko mwadukurikiye turabakunda twizere ko natwe mudukunda ubwo naho kwa gatatu utaha kuva saa mbiri kugera saa tatu z'ijoro twanatwa njye nawe arazi urukundo kurura
mwana we.